Ino video. Nkaba narakunze Element, nta kibazo rwose. Njye anyemereye akambwira ati rwose ti kamereza, njye namuha tukabyarana umwana. Apana kumuha gusa, njye tukabyarana umwana kose byanshimisha cyane anenda. Wabuzwa n'iki se kumukunda wangegera? Abo imihindiro iragwira kuko ntabwo nari nzi ko abantu bapfuye bameze gutyo, yuko banze gukora ngo batere imbere ku bwabo, bakirirwa bikingegira n'imihindiro baba muri. Arimo arabyina mu muhimbiri. Ariko se mwana wa mukobwa we koko, nawe koko icyamagwa Element ngakandera inda, gaterwa inda n'abazimu, gapfe gaturika inda, gapfe kazana urenda mu nda, gatumba umutwe, gapfe kabura ibyo ufite wagegera wa muhirimbiri. Ubu wagurishije ihene yawe, ugurisha inka, ngo uje i Kigali, ngo uje gushaka Element kugira ngo muhure, ngo kugira ngo agutere inda, ugaterwa inda n'abazimu. Muri abakobwa twarabamenye, muratunara. Iyo umuntu agize aho yigeza, muratunara. Muri iyo umuntu agize aho yigeza, muratunara. Muri iyo umuntu agize aho yigeza, muratunara. Abakobwa ni ibigega, ni ibitutu, nk'iyo umuntu agize aho yigeza biratunara. Muri iyo umuntu agize aho yigeza, muratunara, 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 muratunara. Kuki mutahagarara kumukurikiye cyangwa se ucukura tuwarete, mugahatanira ku bahungu bize amashuri, bakorera mu biro cyangwa se bafite akazi keza, akaba aribo mubaho muragahamba? Muratunara, muratunara. Kuki mutahagarara kumukurikiye cyangwa se ucukura tuwarete, mugahatanira ku bahungu bize amashuri, bakorera mu biro cyangwa se bafite akazi keza, akaba aribo mubaho muragahamba? Ngarutse mu kigo cya 200 cyo kugira ngo mbereke umuntu watunariye ku karere, ngo ni uko afite ahantu yigejeje, kugira ngo ngarebe ko hari ikintu yagira ute yamukuraho. Mubaze mundebere ino video. Nkaba narakunze Element, nta kibazo rwose. Njye anyemereye akambwira ati rwose ti kamereza, njye namuha tukabyarana umwana. Apana kumuha gusa, njye tukabyarana umwana kose byanshimisha cyane anenda, nkabyara umwana usa. Hari ikibazo? None ko umukunda, kumuha hari ikibazo kirimo? Njye ndamukunda cyane, namuha. Nakoze kugira ngo nzagere muri Kigali tube twahura, ko nabigerageje inshuro nyinshi guhura nawe biranga, ariko navuga ko bisa kose ku iyi nshuro. Ubu uragenda umubonye? Ewana, nta gusubira mu cyaro ntaramubona. Element gusa. Nta wundi waha? Kare kare kare, ni Element se, keretse ari njye anambwiye ati rwose dukorane ubukwe rwose, banza nawe ngeze mu ijuru napfuye. Ikibazo, Imana nibibona ko nakunze Element bakanyica, nta kibazo, nzapfa ariko nzaba naramubonye, twarabonanye. Ariko bazambabarire bazanyica ari uko byibura twabyaranye umwana, nzamusige bavuga ko bisa kose Josiane yabyaranye na Ere. Amushege abo bamukunda bamwihorere, kuko rikagenda. Ya ntabwo ari ibintu bya hit ko ngenda mukunda. Urumva kuba naturuka i Cyangugu, i Nyamasheke, nkaza, ntabwo nsobanukiwe muri Kigali cyane ku buryo nshaka hit. Njye ndamukunda cyane, nta kindi nifuza. Njye ndamushaka ko tubonana nyine, nanjye akanyemerera nyine, akangira umukunzi, kuko ndamukunda nyine, tugakundana. Nose ntabwo ubyumva, akaba yangira n'umugore. Twe twemeye ko. Turibanze tukabibwira Abanyarwanda bakaduha n'ibitekerezo, ubundi tukamugushakira koko mugahura. Eee, wabuzwa n'iki se kumukunda wangegera? Arusha imihindire iragwira kuko ntabwo nari nzi ko abantu bapfuye bameze gutyo, yuko banze gukora ngo batere imbere ku bwabo, bakirirwa bigingegira n'imihimbiri. Arimo arabyina mu muhimbiri. Ariko se mwana wa mukobwa we, koko nawe koko icyampa Helmet ngakantera inda, gaterwa inda n'abazimu, gapfe gaturika inda, gapfe kazana urenda mu nda, gatumba umutwe, gapfe kabura ibyo ufite. Wagegera wa muhirimbiri, ubu wagurishije ihene yawe, ugurisha inka, ngo uje i Kigali uje gushaka Helmet kugira ngo muhure, ngo kugira ngo agutere inda, gaterwa inda n'abazimu. Umva mubwire wa mukobwa we, sinkuzi nawe sunzi, ariko ibigaragara byose uri umuhirimbi, ufite imisatsi ntujya ubisokoza. Abanyamakuru ni abagome, bakugaragaza uko uri wese. Niba nakugira inama wenda ngo banza wisokoze, njyewe reka mubwire, nubwo wicaye aho ngaho aho uri simbazi, ariko icyo nzi cyo cyose uri ikiwerewere, uri ingegera wa mukobwa we. Icyo nakubwira cyo, nudatuza ngo ujye makeya, ukore makeya ngo unyurwe, unyurwe no kuba wamabyibu naza kuguha nyoko. Reka mubwire wa mukobwa we, ndakeka mwabyumvise, mfite umuhungu wanjye, ndakeka mwabyumvishije. Vuba Helmet ndamukunda, Helmet ngo niyo wenyine nzagahabwa ifuni, gahabwa inda, bagaturika umugongo, katurika icyo kibuno cyawe, agira se akabaho ni akaboko ni akabaho, ubuguru bwarakiregeye, akabuno ntakatize kuzana kugira ngo yicare ipasi cyangwa igome. Igome se murarizi mwanzigera? Igome ni twa tuntu dusibisha ku ishuri nyine, tuba tumeze gusiba, tugenda tuyonga, tuyonga, tuyonga. Nawe niko yaba yarangiza ngo Helmet ngo namukunda, ngo nawe undi uzantera inda, gaterwa amacumu muri uwo mudimbiri wawe udateze kuzana wangigera. Kandi reka nkubwire wa mukobwa we, waragiye wishyiraho ufata TikTok ngo Miss, ngo Miss, ngo Miss, yewe we, urababaje wa mukobwa we. Helmet ni umuhungu w'icyerekezo, uramubonye uramureba, urangije uratunara, uraza ngo ngo ndashaka gukundana kuri Helmet, ngo ngo Helmet ngo ndamukunda, ngo wanyegera. Reka nkwindura, reka nkubwire wa muhirimbiri, ugaturika urubavu rumwe we, hagasigaramo urundi rwa rundi rw'ibumoso akwiye. Nta muntu ujya umenyera, iyo umenyereye ndakuvuga. Reka ubundi nkawe wambuza nawe nkabanza nkakwereka akarubanda, nkabanza nkakwereka yuko ibintu muri mutabizi. Ngo nabo gakundwe n'iminsi, gakundwe na so, gaturika umugongo, gaturika urubavu rumwe. Nakubwiye ngo kora ibyawe utuze, usubire mu cyaro, uve hano i Kigali gutera umwaka abasore. Helmet ari gukora beat ngo ni ibikorano, yapostinga bakamuha copyright. Kubera iki? Kubera iyi mivugo. Nase uyu ni umukobwa use uwagutuma umukobwa wazana uyu nguyu ko ubu se yafata he mama? Akatize kuzana wazana bya bindi by'imbere byaravuyemo, byarigende, byafata he? Ntabwo mbabeshya, byafata he? Kureba yameze nk'akabaho, afite ububoko ni nk'ubwanjye aha, afite ubwiso ni nk'ubw'umuhirimbiri, afite imisatsi irajagaraye. Byibuze niba hari umuntu ushaka kuguhuza na Helmet akaba yumva anabifite muri gahunda, ari umunyamakuru nawe ni ingegera gusa, nabanza amufashe akugurire umusatsi, agukorere ibisuku, narangiza kubyara. Urahaga muri kamera, umuntu arakumva ari muri kamera, ukanuka. Ubwo se ubwonko bwo muhagararanye byagenda gutya? Niba ndimo ndakumva, nkaba ndi kukumva umunuko wawe urimo uranukira, nuba wiboroshe, nuba witsiritse, uba uri aho wasamye, genda wambaye bisa nabi, warangiza gukunda umuhungu w'icyerekezo. Ariko wemera yuko Helmet ariwe musore wa mbere mu Rwanda dufite? Wanyegera kukinyera aramushyikira ngo azacukure, nawe ufite batinganya ariwe bagezweho ubu ngubu. Warangiza ngo nkunda Helmet, ngo ndamukunda, ngo ngaje ngo namuha. Utagira ngo nta wundi muntu waha. Ayi, hari igihe uzagira wifuza n'iyavamo yibure wagezeraho. Abandi bifuje n'iyavamo barayibuze, none wowe urimo uravuga ngo nta wundi muntu wahawe agaciro. Hari igihe wamubura. Ye baba we, urambabaje. Sindi icyo navuga cyo ni uku: uno mukobwa ni igicucu, yiyemera, ni amabyino umuhimbiri, kubera yuko iwabo ni amabyino umuhimbiri. Ibintu akora ntaho bihuriye n'uko angana. Uko angana ni umuhirimbi, ibyo akora ni ubugoryi. Nta kintu kizima kirimo. Ndashaka ngo ereke wagegeraho se, nutamubona uzakora? Ereke wagegeraho se, nakwanga uzakora? Ayi, senga Imana uzabone n'ugutera inda. Ese mama yayimuha? Kuba ahantu hose ari ivumbi, urabyibuha, ntashobora ivumbi rikajya ritumbuka. Ubwo ngubwo baramutse bakuye isuku batandukanye, ariko ubwo twatugora badukozera ufurufuriye. Yewe, njye reka mbabwire, narababwiye ngo abantu bose mwigire imihirimbiri n'ubugegera n'ubucucu mu bugari, mu bugari mujye neza, mujye nabi, ubundi murebe yuko mutaza gutuza neza mukabaho neza. Waba ukaba wamukunda ngo Elementi baramukunda bya nyabyo, ukamukunda ngo wamuhaye umutima wawe rwose. Icyo nakubwira cyo ni uko ibyo ngibyo ntaho byakugeza. Tuzagabanya ubugegera. Icyo nakubwira, reba imbere, uvuga ati: "Njyewe ngiye gukora iki? Ndashaka kugera aha." Ariko ibintu byo gukunda Elementi byikujyamo, ejo nazafata amadosiye yanjye nkagukatira ubwo gupfa, bagahita bagufunga. Kandi njyewe nkati iyo batamufunze ndamwifungira, namwifungira agapfa kubera imivumo y'abantu iba irimo iragenda imukurikirana. Nawe se sibyo? Sibyo se? Ati se nawe nta kabuno uteze kuzana, nta cyakora. Reka nkubwize ukuri mwana, njyewe nkwemereye amata avanze n'amazi ashyushye kugira ngo ndebe ko wazana kabiri, wenda nawe uzane akabari nk'umukobwa, sibyo se? Ndayakwemereye, ariko nkubwira ngo gabanya ubugegera. Elementi si wowe wanjye ijyawe. Kandi njye reka nkubwire, nutuma ndakara nkongera kugukoraho ikiganiro.